Mukura ajya kuzenguruka hariya. Hehe nzenguruka? Hariya. Hano ngaha nimwurire, ibyo birabareba. Urabona na Kibaho atagerageza. Yazamuka umusozi. Ngiye kuriramo hariya. Hariya hejuru mani mubona hari inzira. Mufite imigozi se? Okay. Ngaka tukwereke, siko? Nawe guma aha ngaha, noneho twebwe tuzamukura ajya kuzenguruka hariya. Hehe nzenguruka? Hariya. Nazenguruka hariya. Agenda uzenguruka wenyine, uzagerayo kwa kangahe? Hano se nibankubitaho amabuye mone? Ngaha nimwurire, ibyo birabareba. Babishinzwe kari pasi ukagaruka inyuma. Nimba utayizamuye. Imisozi zibaye ba mama wanyu. Cyagi? Ibintu babimenyereye. Ko ndi gusubira inyuma se jye? Mbona muri gusubira inyuma. Wowe Kuzamuka ngo enjoy. Nimwurire nyine. Urabona na Kibaho atagerageza. Reka nanjye nze. Reka nanjye nze. Ibyo bibuye mani. Zuko ko ndi gusubirayo? Barimo gusubirayo? Mbona mutazi no kurira se? Mbona mutazi? Yaraheze se? Ehehe. Arimaze mu mavi. Ariko mbona wagira ngo arukoze. Ariyo mwana. Hari umuntu uba yaraje kwinaga kanga kagira abandi nta kibazo afite. Ese wayahannye yicaye? Indaradiyo eshatu. Indaradiyo indaradiyo nizamara. Kereka. Ese mbona byabananiye bana? Ese mbona byabananiye? Uretse wabo. Ave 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 atagira ibuye rimanuka mani. Ave wa kigabo. Do do do. Tubanye muri filimi ya Jackie. Aho uri gushutinga mbe? Dore baka. Mani patiri musa kuza gukata. Ave mani dore kandi. Ahantu hamanutse urabona waba musa. Nimundindire nye. Arinde ukurinda. Jackie azana amufashe telefone. Kiramfasha mani, banza nuri hariya. Bana. Ahantu ntabwo ndi buhazamuke boko. Kiramfasha. Turahagera se? Maze ndambike. Urahagera? Eh. Kiramfasha. Ngazamuka shabaye. Kagabo gasubiye. Bana umwoyo mu nzira. Mani kiriya kinyendaro kirimo kiradutera. Ntabwo nzi kurira. Se wari wabyanze? Waciye gute? Bana ikibawa mu nzira yega rutagaswe. Ni urupfu, ni mu rupfu, akira akira. Akira. Icyo ni igiki? Ni bya byuma byo mu manga. Ni bya byuma byo mu manga. Warangiza ngo wabuze ahantu urira ubusa. Ubusa ariya mazi. Ako bereka banza ubereke nanone ariya mazi. Reka mbanze njye ahantu hafatika neza. Babanze barebe ahantu tuba twaje kurira ubuzima. Bo gusa bazatubwire, bo gusa bazatubwire tubazane. Bo bazatubwire. Ni muri mberabyombi kira n'intuza. Ni ikiyaga cy'igice. Hari harimo amafi bita amajyuni. Ama Amajyuni. Hari amajyuni. Ni amafi agomba kujyunana nka gatanu ku munsi. Aha aha. Ko numva ndi kunyerera. Se pastor ko mbona wagira ngo nibyo yize. Niko shanje superieur. Afite umugore ubyina. Cyangwa uzi ko afite ayo kukuvuza sha. Afite umugore ubyina joyini yagakoze kuri TikTok. Namwe muri kunyura mu nzira za fake, man. Twajya tunyura. Bari kuba twanyuze hariya hirya hatambika. Nyine ubundi iriya ni, oh my God. Oh my God. Nkubise ivi kuntu uza kwibuye. Ahantu ko natabona uko mbafata mfite kamera. Janete nigufata. Aya ntabwo ndi live. Byananira. Yewe. Nari nyashije kuntuza. Nari nyashije ku ibuye. Ariko igahita ikancika, igahita yikubita nka hariya mo hasi. Sitwa.